Imana iguhe umugisha kugufasha akanya kugira ngo tubane mu ijambo ry'Imana, twitoze kumenya icyo Imana ishaka ndetse twakira n'imbaraga zo gukora icyo Imana ishaka. Reka nongere nkubwire ngo komera, ndiba urimo guca mu bihe bikomeye by'ubuzima bwawe. Nasanze muri iyi si hari ibibazo bimwe tujye tubonera ibisubizo nyuma y'iminsi runaka, nyuma y'imyaka se runaka, ukabona impamvu waciye mu kintu runaka. Ariko hari n'ibindi tutabonera ibisubizo, tutamenya impamvu byatubayeho rwose, bigatambuka ugashobora no kurinda uva muri ubu buzima utamenya impamvu. Ariko icyo nakubwira muri ibyo byose ni uko wahitamo kwizera uwakuzanye muri hano mu isi. Ntago uri umuntu wapfuye kubaho kubw'impanuka, uri umuntu waremwe n'Imana, uri umuntu Imana yari ifite mu bitekerezo byayo ijya kuzana hano mu isi. Urugendo rwawe kuva wayizamo umunsi uvuka kugeza igihe uzayiviramo rufite impamvu, rwabayeho, hari icyo Imana yari ibigambiriyeho. Rero komeza kwizera uwo nguwo. Niyo dusoma muri Bibiliya hari ibintu ubwacu tutibonera ibisubizo, turibaza se kuki Yohana Umubatiza yapfuye ari urupfu, kuki Yesu atamutabaye igihe ari muri gereza, kuki biriya byose, kuki byagenze kuriya, hari ibintu byinshi twibaza. Kuki Abrahamu yarinze gusaza akabona umwana mu busaza, kuki Zakariya se wa Yohana Umubatiza yatinze kubyara kugeza igihe asaziye, kuki Imana ko yari umukiranutsi, kuki Imana itambaye amahirwe yo kwenjoyinga kubyara hakiri kare, hari ibintu byinshi. Kuki Hana umuhanuzikazi yapfakaye amaze imyaka 7 n'umugabo akamara 80 n'ari wenyine, kuki ibyo byose bihari. Rero muri iyi si hari ibintu byinshi rwose bica mu buzima bw'abakiranutsi, yewe n'abadakiranuka rimwe na rimwe tutabonera ibisubizo. Ariko nagire nkubwire icyakuturisha umutima wawe ni ukwizera wakuzanye hano mu isi, ni ukwizera watanze umwana we w'ikinege kugira ngo agupfire. Aragukunda uko byamera uko ariko kose, wongere umuhamagare mu buzima bwawe, agutere inkunga, agutere imbaraga. Niba urimo guca mu bihe utazi impamvu yabyo, agukomeze. Hari bimwe uzabonera igisubizo uri hano mu isi, hari bimwe uzatabarwamo rwose bikakubyarira ubuhamya n'amashimwe. Ibindi utazumva uzavuge ngo mpisemo kukwizera, nubwo ntabyumva, nubwo ntazi impamvu yabyo, icyo nzi ni uko unkunda. Imana iguhe umugisha. Reka dufatanye gusenga hanyuma tuganire ku ijambo ry'Imana. Data, mu izina rya Yesu tugarutse imbere yawe tugushima, turagushimira urukundo rwinshi udukunda, turagushimira imbabazi zawe zihora ziba nshya buri gitondo ku buzima bwacu. Izo nizo zituma tudashiraho, ntabwo ujya uturambirwa. Uko tuje imbere yawe unezezwa no kubana natwe, unezezwa na buri kanya kose tuguhaye. Uri umubyeyi mwiza uduhozaho amaso nk'uko umubyeyi usanzwe ahora areba yerekeje amaso ku mwana we, yibaza uko umwana we yaraye, yibaza uko umwana we yaramutse. Niko nawe utubereye, wowe ntugira umupaka, ntugira limite, ubera hose icyarimwe. Amaso yawe ntatuvaho, amatwi yawe ntatuvaho, kandi icyo ushaka ni uko abantu bose bakizwa. Ndasenze kugira ngo wongere uvugane natwe mu ijambo ryawe, mwigisha uruta abandi, utwigishe. Ijambo ryawe ryahozeho, ririho, yewe rizahoraho. Ntabwo tubasha kurivuga nk'uko rikwiriye, ariko ibyo tumenyeshejwe nawe uko bingana, turasenze kugira ngo bitugirire umumaro. Njyewe ubwanjye bihembure umutima wanjye, bimpe kurushaho kwikomeza kuri wowe, bihembure umutima w'abana bawe hirya no hino tubana muri uyu mwanya wo kwitegura kuzaza kubana nawe mu ijuru. Utwigishe, udukomeze, uduhe imbaraga zo gutsinda, uduhe umutima unyuzwe, uduhe umutima urimo amahoro. Yajya ndi Kristo yavuze ngo isi ntishobora kuya tanga. Turasaba imbaraga zo kubasha gukiranuka, zo kubasha gukora ibyo Imana ishaka, abantu bareba cyangwa batareba, reka ubane natwe. Waravuze ngo uyu ni umutsima w'ubugingo. Turasenze kugira ngo duhemburwe nawo, tugaburirwe nawo. Uwiteka we, duhemburwe tubashe gukomeza urugendo. Igihe umukozi wawe Eliya yaramaze kunanirwa yisabira gupfa ngo uwamwoherereje umutsima ararya, arongera akomeza kuko urugendo rwari rurerure, umuhamagaro n'ibyo agomba gukora bigihari. Niko nsenze muri iki gitondo kugira ngo umwana wawe wumvire ijambo, agire imbaraga mu bugingo zo gukomeza urugendo kugeza ku munsi wa nyuma kiri hano mu isi, adacogoye, atabivuyemo, agiharanira gukora ibyo Imana ishaka. Urakoze papa, icyubahiro cyose nikikugarukire, ni mu izina rya Yesu dusenze, amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza. Reka tuganire ku ijambo ry'Imana. Ikindi mutubabare ku masaha ahindagurika, ibihe turimo namwe murabireba, ni ukubyihanganira. Waba uri kumwe natwe aka kanya, umwuka w'Imana arabana natwe, waza kudukurikira hanyuma ntibuze umwuka w'Imana kubana nawe. Tujye kuganira amagambo nahisemo guha umutwe uvuga ngo urahirwa niba uri muri aba, urahirwa niba uri muri aba. Uzi ko hari abantu ijuru rireba rikavuga ngo kanaka arahirwa, cyangwa se inyuma y'izina ryanjye bavuga ngo uhirwa Hortense, cyangwa se Hortense urahirwa, cyangwa Jacqueline urahirwa. Uzi ko ijuru ritureba rikavuga ngo buriya muntu ari mu banyamahirwe, ari mu bantu ijuru ryita abanyamahirwe. Hari igihe ku isi umuntu ashobora gutunga agatunganirwa, tukamwita umunyamahirwe pe, tukabona ibintu byose ibyo akoze byose bisa nkaho bicamo, yatangiye ikintu gitera imbere. Nabyo ni byiza, biraryoheye muri buno buzima, ariko umuntu ashobora ijuru rishobora kutamwita umunyamahirwe, twebwe
tumwita umunyamahirwe birashoboka kandi ko ku isi twamwita umunyamahirwe n'ijuru rimwita uhirwa cyangwa se uhiriwe ndifuza rero kukubwira ngo urahirwa niba uri muri aba ngaba ijambo dushingiraho inyigisho zacu ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya gatanu umurongo waho wa gatandatu ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo gatanu gatandatu kira gice cyose wagisoma bikagutera kugira impinduka zimwe ukora mu buzima bwawe Yesu yafashe umwanya wo kwigisha abantu agenda ababwira abahiriwe abarivu ni byiza iyo twumvise ijambo ry'Imana kurizana mu buzima bwacu bwa buri munsi ijambo ry'Imana tutashyize mu bikorwa tutashyize mu buzima bwacu bwa buri munsi risa nkaho ridupfiriye ubusa igihe uri musoma ijambo ry'Imana uzajya uvuga ngo ni iki umwami Imana agiye kunyigisha kandi ni ikindi bukuremo kugira ngo mpabwe imbaraga zo kugishyira mu bikorwa rero Yesu aravuga ahangaha ku murongo wa gatandatu muri iki gice cya gatanu cya Matayo ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko ari bo bazahazwa hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko ari bo bazahazwa bibiri ijambo ry'Imana yavuze ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gutunganira Imana ruvuga ngo gukiranuka ni ugutunganira Imana ikintu gitangaje ahangaha nuko ijuru ryabisa abanyamahirwe bataranabishobora hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka inzara twese turayizi n'inyota turayizi ni kwa kundi inyota rwo kumva urashaka kunywa amazi cyangwa urashaka kunywa fanta cyangwa urashaka kunywa icyunywa icyo ari cyo cyose inzara nayo igiturya mu nda hari igihe ugira nk'akazi kenshi ugakomeza ugahuga ariko inzara akaba ari ikumanura aho waruri kuri computer cyangwa se wari umunyeshuri urimo hari ibintu ushaka kurangiza ariko mukanya inzara ikakurya ku buryo unanirwa kwihangana ukajya gushaka icyo kurya n'inyota nuko nguko iyi nyota itwishe turi ku rugendo turahagarara tukagura amazi mu nzira cyangwa tukagura ji cyangwa tukagura ibyo tunywa bitandukanye inzara n'inyota turabizi rero bibiliya iravuze ngo hahirwa abafite ibyo ngibyo bafite inzara n'inyota byo gutunganira Imana bafite inzara n'inyota byo gukiranuka waruzi ko umuntu ashobora kugira inzara n'inyota y'ikintu ariko ataragisingira atarakigeraho Imana yacu tugirire ubuntu gusa inzara n'inyota bigutera noneho gushaka icyo unyotewe cyangwa se gushaka icyo usonze ahangaha rero biri yavuze ngo hahirwa bafite inzara n'inyota byo gukiranuka cyangwa hahirwa bafite inzara n'inyota byo gutunganira Imana nibo bazahazwa kuki bahazwa cya kintu bafitiye inyota bafitiye inzara bahora bagishaka uyu munsi bakakibona uyu munsi bakanywa uyu munsi bakarya gutyo gutyo nuvuga ngo barahazwa Imana isubiza kwifuza kwabo Imana igenda ibiyereka mu buryo butandukanye kuko iyo nyota niyo nzara bibatera hari impinduka zikorwa mu buzima bwabo kubw'inyota n'inzara bagize Imana yashi tugirire neza niba wiyuka neza umunsi wakijijweho hari inyota yo gushaka gukora ibyo Imana ishaka hisiza mu mutima wawe umunsi twahuriye na Kristo umunsi twakijijwe abantu bose bakijijwe bibabaho niba warakijijwe koko koko wa munsi wumva ushatse kuva mu bibi ushatse kwizera Kristo urya munsi ubishaka hari inyota yisifuka mu mutima wawe yo gukora ibyo Imana ishaka ibyo bintu umuntu wese wakijijwe abyiyibukaho abyiyibuka mwene ibyo bihe yagize nta bindi bintu byinshi urigishwa utariga ijambo ry'Imana rihagije cyangwa rigwiriye hari inyota yo gukiranuka hari inyota yo guhinduka tukava mu bibi duhita tumva mu mitima yacu ibyo ngibyo bitubaho twese twese abaciye muri intambwe yo gukizwa ikintu gitangaje ibi ngibi muri buka cya gisambo ku musaraba muri buka Yesu yabambanwe n'abagome babiri niko bibiri ivuga igisambo kimwe guhura na Kristo byahise bimutera kumva yifuza kuba uw'Imana ishaka nta mahirwe agifite yo kumanuka ngo ave ku musaraba ajye gusubiza iby'abandi yangije n'ibindi bitandukanye murabiza umwebwe Yesu ngo se kuba uyita umwana w'Imana ikize natwe dukize undi aramubwira ngo ariko no kubaha Imana ntuyuba tekereza umva ukuntu bitangaje igisambo cyangwa se abo bibiri yise umugome ahise abwira mugenzi w'igisambo kigenzi we ngo no kubaha Imana ntuyuba mwibuke ko akiri ku isi atubahaga Imana niyo mpamvu yabambwe nk'umugome ntago yubahaga Imana ariko guhura na Yesu no kwegerana na Yesu bimuteye kumva yakubaha Imana ahita abwira igisambo mugenzi we se no kubaha Imana ntuyubaha twebwe turazira ibyo twakoze ariko uyu nguyu ni umukiranutsi ahita akomeza abwira Yesu ngo ahubwo unyibuke nugera mu bwami bwawe Yesu arambwira ngo mukanya turabana muri paradiso iyo nyota yo gukiranuka ihitiza ku muntu wese wahuye na Yesu icyambi kagwirira mu mutima wawe icyo mwa satana aba yifuza iteka no gutuma uyitakaza biratangaje kuko iyi nyota yo gukiranuka yatwinjiyemo izanwa n'iki izanwa nuko twahindutse hari ikintu cyo cyakuritse muri twe kitagaragara inyuma mba ngisa nkuko nasaga ejo nshobora kurara ndi umujura uyu munsi ngahura na Kristo hari ibintu byinshi biba bitarakosoka mu buzima bwanjye ariko uriya munsi negeranye na Kristo uriya munsi mutumbiye mu buzima bwanjye mba mpindutse kuba umwana w'Imana hari ibintu bikomeye biba bikoretse mu buzima bwanjye bihita binshyiramo inyota yo gukiranuka nagira ngo ufate akanya ko gutekereza umunsi witwa ko wakijijwe n'ibyo nyota itaratangiye mu buzima bwawe haba harimo ikibazo n'igihe umuntu yaba adafite bya byaha dukunda kwita ibyaha si umujura si umusambanyi ariko hari ukuntu ahita yiyumvamo akumva ni mubi burya asanzwe ari mubi akumva arashaka gusa n'Imana
ibyo bintu bitubayeho iyo duhuye na Kristo iyo nyota itivuka iraza kuko twahinduye abo twari turi twahindutse kuba abana b'Imana twahindutse cyangwa turi ijuru ratwita gukiranuka kw'Imana iyo urebye mu bikora into ba 2:5:21 haba icyanditswe gitangaje abana b'Imana bose bagombye kumenya kiravuga ngo kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu kugira ngo muri yo duhinduke gukiranuka kw'Imana warezwe ko twahindutse gukiranuka kw'Imana muri Kristo Yesu iki kintu wahindutse cyo nicyo gisiga inzara n'inyota mu mutima wawe yo kwifuza gusa n'Imana yo kwifuza gukiranuka yo kwifuza gutunganira Imana umwanzi rero nawe ntabwo yicaye ikintu satana ahiga mu buzima bwawe kuva umunsi wa mbere wakijijwe ikintu satana ahiga mu buzima bwawe ni ukuzimya iyo nyota n'inzara byo gukiranuka yifuza kubizimya yifuza kubimaramo kukumaramo inzara n'inyota byo gukora iby'Imana ishaka umwanzi arabigambiriye kuva umunsi wamucitse ugakizwa mwari muzi ko twakijijwe bibiri irabitubwira ngo mu ijuru haba impundu habaho ibirori kubw'umunyabyaha umwe wihanenye nuvuga ngo habe impundu rero umwanzi ahora nawagambira avuga ati uyu muntu wateye intambwe kanaka wateye intambwe nzaharanira kuri uru rugendo atazarurangiza amahoro nzaharanira ko umunezero wabaye mu ijuru uzahabura cyangwa se uzataka niwo murimo satana afite hano mu isi ni ukuzimya inzara n'inyota byo gukiranuka nongere nkubwire ngo inzara n'inyota mba ndi mu rugendo rugana ahantu uyu munsi ushobora kimwe ejo ngashobora ikindi ejo ngashobora ikindi kagenda ndushaho kwishimirwa n'Imana nkagenda ndushaho gusa na Kristo Imana yashi tugirire ubu Satani rero azakoresha ibishoboka byose ibyo ukeka n'ibyo udakeka kugira ngo azimye inzara n'inyota byo gukiranuka muri wowe azimye ubushake bwo gutunganira Imana Imana yashitugirira ubuntu azakoresha inshuti murabizi inshuti twese turazikunda buri muntu akunda inshuti akunda umuntu bicara bagaseka bakanezerwa bakavuga ibifite umumaro rimwe na rimwe bakavuga n'ibidafite umumaro ariko inshuti ziraryoha Satani rero we kuko atarangaye azakoresha ibyo ukunda azakoresha buri kintu cyose kugira ngo azimye inzara n'inyota byo gukiranuka iyo uteye iyo ntambwe wegeranye na Kristo nkuko cya gisambo cyegeranye na Kristo kigahita gitangira kuvuga ibyo kubaha Imana kitabisanzwemo wa munsi twakijijwe Satani azahera mu nshuti zacu azihereho nifata ka decision ko gukiranuka akari ko kose nufata decision yo gukiranuka iyi ari yo yose icyemezo cyo gutunganira Imana cyakintu uvuga uti iki kintu ntikigikwiriye ko nabaye umwana w'Imana ntikigikwiriye uko ufashe mwene icyo cyemezo inshuti zigahita zizimeya ako kariro kari gatangiye koza muri wowe bica mu biganiro bisanzwe niba ari umusore usanzwe ugira abakopi na abagirlfriend muryamana n'ibindi nk'ibyo ngibyo wavuga ko utakiryamana n'abakobwa bakagusekera icyarimwe bakagira ngo warasaze wavuga ko ugiye kureka kunywa inzoga bakakubita igitwenge icyarimwe bakavuga ati nuko abantu basara mwene ibyo ngibyo bya bintu byose niba wari umugore w'ikiraro ufite uburaro vangamo wabibwira inshuti zawe bakavuga ati uraturagitse urapfuye urashize nuko abantu baturagika ibyo bintu wadukanye nuvuga ngo satana azakoresha inshuti kugira ngo azimye inzara n'inyota byo gukiranuka Imana yashitugirira ubuntu ikindi kintu ashaka gukoresha ni byinshi yakoresha amaganya y'iyi si Amaganya y'isi ni hahandi umwanzi akwegera akavuga ati iyaba Imana igukunda kanaka ibi bintu ntago bizari kukubaho iyaba Imana igukunda ntago wari gupfakara iyaba Imana igukunda ntiwari gupfusha abana iyaba Imana igukunda ubu si uyu munsi ukijijwe wari guhita wirukanwa mu kazi Satani azakoresha amaganya y'isi akwereke ko Imana itagukunda ko niyo nzira wagiyemo atariyo kugira ngo wazimye mwibuka ko ikintu ashaka kuzimya n'inzara n'inyota byo gukiranuka abantu bazarangiza uru rugendo amahoro hari ikintu kimwe badatakaza n'inzara n'inyota byo gutunganira Imana aho wabanaga hariho hose barimo barira barimo bishinye bafite inzara n'inyota yo gutunganira Imana itazima rero umwanzi arabizi azakoresha ibintu byose bitandukanye kugira ngo azimye iyo nzara n'inyota abandi babizimirizwa n'ibintu bitari bibi nk'uko inshuti nazo atari mbi akazi kenshi kuba bizi ukabuhugiye mu kazi kenshi kagufasha kugira ngo yice atumubaho utatekereza ku mana yawe udatekereza ko kumva wahinduka ahantu runaka azimye ubusabano ugirana n'Imana ugende burakanya burundu azimya yanyota nonuka wafata kanya ko kwitekerezaho nubwo abantu bagira umwanya wo kwitekerezaho burya ari abanyamahirwe abantu benshi bakomeza urugendo badafasha umwanya wo kwitekerezaho wafata n'umwanya wo kwitekerezaho ukumva ibintu bitekereza ku mana ukumva ibintu nk'ibyo cya gisambo cyavuze ngo ariko wowe nta no kubaha Imana ufite twebwe tura ukumva mwene ibyo bintu ntabihari urakomeje mu rugendo urahuze ntaguzi ni nkaho utazi ubuzima aho burimo bugana yazimije inzara n'inyota nyamara ugikizwa hari inzara n'inyota byavutse mu mutima wawe ukumva ushaka gutunganira Imana ukumva ushaka kwiga ijambo ry'Imana rihagije kugira ngo ugire imbaraga zo gukora ibyo Imana ishaka ugire imbaraga zo kuba umuntu Imana yaragennye ko uzaba ibindi bintu bizimya bitandukanye ni ibikomere bitakize ibikomere bitakize ibyo wakomerekejwe n'ibisanzwe by'isi ibyo wakomerekejwe n'abantu harimo n'abiyita abakristo mwene ibyo bikomere bitakize bizimya inzara n'inyota byo gushaka gutunganira Imana Imana yacu tugirire ubuntu reka nkubwire inshuti y'Imana duhagaze mu gihe kigoye
aho abakristo benshi bagiye batakaza iyo nzara n'inyota byo gukiranuka, akaba ariho gusa kuko agomba kubaho. Korona itaraza tujya mu nsengero, akajya mu rusengero kuko ari ku cyumweru kandi yabimenyereye, akajya muri korari kuko ari ngombwa ko ajya muri korari. Yewe uziko umuntu ashobora no kuvuga ubutumwa bwiza yaratakaje inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko hageze ku cyumweru nkaba ngomba kubwiriza, ngakora mu byo nafashe mu mutwe, cyangwa se nkajya kuri Google, cyangwa se nkareba undi muvuga butumwa nkuraho ibintu. Inzara n'inyota byo gutunganira Imana byarashize muri twebwe. Icyo nicyo gihe duhagazemo uyu munsi, kandi Satani arabigambi kuzimya iyo nzara n'inyota byo gukiranuka, kuko iyo amaze kubizimya umuntu aragenda agahinduka nk'igikatsi no kugwa. Kugwa bizaba ari uguhirika gatoya, kuko iyo amaze kuma rwose. Imana yacu tugirire ubuntu. Umva nkubwire icyo twagombye gukura mu bihe byose twitwa ko twahuye n'Imana. Ubundi umuntu yagiye mu masengesho cyangwa se mu giterane, cyangwa se arimo akurikira ijambo ry'Imana ahantu aho ariho hose, cyangwa se arimo asoma Bibiliya, cyangwa se yahuye n'umuhanuzi runaka, hari ikintu aba agomba gukuramo. Aba agomba gukuramo ikintu kivuze ngo noneho ngire nte kugira ngo ndusheho gusa na Kristo. Ni iki nakora kugira ngo ndusheho kuba umuntu Imana yishimira? Iyo twahuye n'ibyo bintu by'ukuri, ni igiterane, ni ijambo ry'Imana, ni umuhanuzi w'ukuri, ni ibihe by'amasengesho, nagiye mu cyumba cy'amasengesho, ni ibyo nagombye gukuramo. Ngire nte kugira ngo ndusheho kunezeza Imana? Ngire nte nakora iki kugira ngo nkore Imana ishaka? Nakora iki kugira ngo mbe umuntu Imana yishimira? Nakora iki kugira ngo ubusabane bwanjye n'Imana burusheho gusanwa? Akaga rero duhagazemo muri iki gihe ni uko umuntu ahura n'ibyo bintu byose, akajya mu giterane, akajya mu cyumba cy'amasengesho, iyo nyota ntiyiyongere muri we, ntinavuke muri we, agasohoka bimeze nk'uko bisanzwe, cyangwa se agasohoka agiye kurushaho gushaka fiance, agasohoka agiye kurushaho kubaka inzu, agasohoka agiye kurushaho gushaka amafaranga. Ibyo bintu ni byiza, fiance arakwiriye, gushaka amafaranga birakwiriye, ariko hari ahandi hantu tubyigira, ndetse no mu buzima bwacu turabisangaho. Imana yacu tugirire ubuntu. Iyo tuvuga ngo twahuye n'Imana, encounter with the Lord nkuko bavuga mu cyongereza, cyangwa se rencontre avec le Seigneur, iyo nahuye n'Imana nkura mwiki? Abantu bose bahuye n'Imana bakuyemo inyota irushijeho, bakuyemo kwifuza gukora ibyo Imana ishaka birushijeho, nibwo umuntu yavuga ngo nahuye n'Imana koko. Imana yacu tugirire ubuntu. Iyo twitegereje mu butumwa bwiza, Yohana integuza ya Kristo, muri kuko yaje gutegurira umwami inzira. Igihe yari arimo abatiza kandi yigisha abantu bose yabwiraga, murabizi yakoresha n'amagambo akomeye, hari aho yavuga ngo abana b'inshira ninde wababuriye, umujinya igiye gutera, n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Avuga ngo dore intorezo igeze ku biti, barenda guca amashami, nimutera imbuto zikwiriye bihari. Yavugaga amagambo akomeye, ariko wumva ikintu gitangaje. Abahuye nawe bose baravuze ngo tugire dute? Nuza kureba mu gice, mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka ku gice cyawo cya gatatu, kumanuka hepfo ku murongo wa cumi, yavuze ngo abantu baramubaza bati, none se tugire dute? Muri abo bamubajije ngo tugire dute, urumva arimo aravuga ubutumwa bwiza, aravuga umwami uje, abasirikare bamubaza ngo none se tugire dute? Abakoresha b'ikoro, abakomiseri b'imisoro bavuga ngo none se tugire dute? Abantu bose mu buzima busanzwe bavuga ngo none se tugire dute? Umve ikizakubwira ko umwanya wari urimo, n'ijambo wakurikiraga, n'ibyo wasomye, n'iminsi yawe yo gusenga, ikizakubwira ko wahuye n'Imana ni uko uzakuramo iryo jambo rivuga none se ngire gute? Umugore uri muri Kristo Yesu yabigenza ate kugira ngo arusheho kubaho uko Imana ishaka? Umugabo uri muri Kristo Yesu yabigenza ate? Umusore uri muri Kristo Yesu muri iki gihe, muri iki gihugu, yabigenza ate? Iryo jambo riyitariza mitima yacu, none se ngire gute? Niyo dukoze amasengesho yo ku giti cyacu, mva mbabwire nta n'umuntu wari urimo wisengana, buri gihe usohoka muri aya masengesho wahuye n'Imana, inyota yo gukora ibyo Imana ishaka igwiriye muri wowe, inzara n'inyota byo gukiranuka birushijeho kwiyongera. Mba ninjiye nk'umukiranutsi wakiranuwe n'amaraso ya Kristo, ariko nahagera kuko uko mbona ubwiza bw'Imana, ndi kuvuga ngo urutanse we, uracyafite ibintu byinshi byo gukora, uracyafite urugendo rwo gushaka Imana, ukwiriye kwibagirwa ibiri inyuma ukihuta kugira ngo usingire ibyo Kristo yagufatiye. Imana yacu tugirire neza. Abantu bose bahuraga n'Imana bahita bavuga ngo none se tugire dute? Iyo urebye iyi nkone, ya nkone y'igisonga cy'umwamikazi wo muri Etiyopiya mu byakozwe n'intumwa igice cya 8 35 kugeza kuri 37, iyi nkone y'umwamikazi yari umuntu ukomeye, njya mbivugaho n'abandi basoma Bibiliya murabizi, yari igisonga cy'umwamikazi, bari abantu b'abatunzi. Ntago iyo tuvuze inkone hari igihe umuntu yumva ari nk'umuntu uri aho ngaho uciriritse, oya, bari abantu bakomeye, bari abatunzi, ntago ibibazo by'amafaranga cyangwa by'ubutunzi byari aho ngaho, ariko yari afite inyota yo gushaka Imana. Nusoma iyi nkuru mu byakozwe n'intumwa igice cya 8:35 kugeza kuri 37, reka masome ngo Filipo aterura amagambo ahera kuri ibyo byanditswe muri kuko Filipo yari aburiwe n'umwuka, umwuka w'Imana yamuzanye akamurangira ahaca n'inzira akwiriye kunyuramo. Ngo Filipo aterura amagambo ahera kuri ibyo byanditswe, amubwira ubutumwa bwiza bwa Yesu. Bakigenda mu nzira bagera ku mazi, iyo nkone y'amazi iti, dore amazi, kimbuza kubatizwa ni iki? Icyemezo cyo kubatizwa, murabizi kubatizwa ntindi ntambwe dutera mu byo gukiranuka. Yesu yabwiye Yohana ajya kumubatiza, arambwira ngo bikore kugira ngo dusoze gukiranuka kose. Igituma
iyi nkone cyangwa se uyu mugabo yiyumvisemo ibyo umaze kumbwira byose menye Kristo wari we menye umuhanuzi Yesaya yavugaga wari we menye ibyari none ngaya amazi ikimbuza kubatizwa n'iki ahise yifuza gutera indi ntambwe irenzaho yarageze ese iyi nkone iyifite arabatizwa ntihari kujya mu ijuru yari kujya mu ijuru kuko yari yamaze kwizera Kristo ariko inyota yo gukiranuka inzara yo gukora ibyo Imana ishaka igwiriye muri yo kuko yahuye n'umukozi w'Imana w'ukuri Imana yacu tugirire neza ngo Filipo arayisubiza ati niba wizeye mu mutima wawe wose birashoboka nizeye Yesu Kristo ko ari umwana w'Imana inkoni itibatizwa iyo umuntu yahuye n'ibyo Imana itanga nibivuye mu ijuru yaba mu bakozi b'Imana yaba mu bihe byawe byo gusenga yaba mu cyumba cy'amasengesho ikizakubwira ko ahuye nibivuye kuma inzara n'inyota byo gukiranuka bizahita bigwirira muri wowe uzavuga uti niki narushaho gukora kugira ngo ndushaho gukuberaho Imana mu minsi Imana intije niki narushaho gukora kugira ngo mbe umucyo umurikira abandi ba niki narushaho gukora kugira ngo mpinduke cya gikoresho kizahabu Imana yishimira inzara n'inyota byo gukiranuka niki umwanzi nawe arimo ahiga mu buzima bw'abera benshi kandi yashoboye kukizimya mu buzima bw'abatagira umubare Imana yacu tugirire ubuntu iyo turebye ba bagabo bakijijwe 300 ku munsi wa Pentecote murabizi Petero yuzuye umwuka wera nabo bari kumwe bamaze kuzura umwuka wera Petero ahaguruka arabwiriza avuga ibyanditswe umwuka wera amwuzuye aravuga aravuga barabyumva babitega amatwi barangije baravuga ngo none dukora iki shuti y'Imana ibihe wita ko wahuye n'Imana bitasizemo iyo nyota n'inzara biva ngo none se twakora iki kugira ngo turusheho gukora ibyo Imana ishaka uzajya ubigiraho akabazo aravuga ngo mu byakozwe n'intumwa 2:37 ngo aba bantu bose bumvise ibyo bibacumita mu mitima nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati bagabo bene data mbese tugire dute ese uyu munsi urimo uribaza aho uri wenda uri guma mu rugo cyangwa uri mu kazi cyangwa aho ucumbitse cyangwa aho uri mu bintu bitandukanye muri ubu buzima duca mu bintu bitandukanye ariko urimo uribaza iyo nyota byibuze iracyahari kubwira Imana Imana niki nakongeraho ese ni gute nasenga kurutaho ni gute mwami narushaho kukwiha ni gute mwami ubuzima bwanjye bwose narushaho kumbarira muri we ni gute nagukorera ni gute nabwira abantu ubutumwa bwiza ni gute narushaho gukunda abantu kubona wari wampaye gukunda ni gute narushaho kugirira abantu impuhwe duhora twifuza kwigira imbere mu byiza mu byo Kristo adushakaho Imana yacu tugirire ubuntu ndetse niyo turebye mu isezerano rya kera nshuti y'Imana najya nkubitsa ko Imana itahindutse uziko Imana itahindutse gusa kuko Imana ishaka umuntu yadushyiriyeho Kristo Kristo aratangwa ku bwawe no ku bwanjye nawe ageze mu isi aravuga ngo ntabwo nshaka ari umuntu n'umwe wazimira ndetse arongera avuga ngo ntago abaga abazima ariho bakeneye umuganga nazi yabarwaye yazi yabanyabyaha nicyo cyazanye Kristo ariko Imana ntiyigeze ihinduka Imana irera Imana irakiranuka yifuza ko twego bayisanga twarushaho kugwiza inzara n'inyota wongere wibuke ngo abahiriwe nibande n'abafite inzara n'inyota byo gukiranuka inzara n'inyota byo gukiranuka bahora babishaka uyu munsi bashoboye iki barifuza kongera barifuza uko babonye ubwiza bw'Imana bahita bumva hari ahantu bataragera bagomba kongera kwigira imbere Imana yacu tugirire neza no mu isezerano rya kera igihe Yesaya mu gice cya gatandatu ntabwo turi buhasome igice cya gatandatu cya Yesaya muribuka ko agize amahirwe ijuru rikamukingukira akabona umwami Imana yahise avuga ngo mbonye ishyano mbonye umwami Imana ikindi yewe burya ndi umunyaminwa wanduye yewe burya ntuye hagati y'ubwoko nabwo bwanduye nuvuga ngo abonye kwera kw'Imana ahita abona Yesaya akwiriye kongera kwihana no kongera kwezwa hanyuma marayika araza mukora ikara ryaka ku munwa akanwa ka Yesaya karezwa hanyuma Yesaya aratuma yageze hepfo aravuga ngo ni njyewe mwami bari njyewe utuma nta muntu wahura n'Imana ngo ahita yumva arahagije araboneye yageze yajya no uko duhuye n'Imana umunsi ku wundi duhita twumvizana n'inyota byiyongereye uko ngizishurirwa rishyashya muri Bibiliya ni ko inzara n'inyota byiyongera uko Imana imishuriye ikindi kintu ni ko inzara n'inyota byiyongera nta guhishurirwa no kumenya kwinshi kugenda kugurira muri twebwe kumara miyonza n'inyota oya icyo gihe tuba twahishuriwe ibindi bintu bitari byo niyo turebye umukozi w'Imana Yobu muribuka Yobu yari umukiranutsi Imana yamutanzeho urugero rwa Satani warebye umukiranutsi Yobu warebye ko atameze n'abandi bantu hano mu isi Imana imutangaho urugero niba ariko navuga ndetse na Yobu navuga ko yari yizi nk'umukiranutsi yarivugaga avuga nabereye abapfakaza amaboko nabaye amaso y'impumyi navugiye abatagira kivugira yari yizi nk'umukiranutsi ariko reka wumva amagambo yavuze amaze guhura na none n'Imana Yobu 42 umurongo wa 5:6 Yobu 42 umurongo wa 5:6 aravuga ngo ibyawe nari narabyumvishije amatwi ariko none amaso yanjye arakureba nicyo kinteye kwizinukwa nkaba nihanye nigaragura mu mukungugu no mwivu ibizawe nari narabyumvishije amatwi ariko none amaso yanjye arakureba nicyo kinteye kwizinukwa nkaba nihanye nigaragura mu mukungugu no mwivu
abantu badasoma bibiliya cyane iyo basomye uyu murongo wa gatanu ngibyo we narabyumvise amatwi ariko none amaso yangera kureba bibwira yuko Yobu yavuze ibi bintu imana imaze kumwunamura imana imaze kumusubiza abana n'amatungo oya Yobu yarabonye iki yarabonye kwera kw'imana abona imbaraga z'imana burabizi imana yari yimubaza bya bibazo byose yamubajije abona imana ku rundi rwego aravuga ati Yobu burya najyaga numva nshyitse none nsanze yo nta n'ahantu ndagera imana nari narakumvise ariko uyu munsi ndakubonye binteye kwizinukwa binteye kubona gukiranuka kwanjye kumeze nk'ubushwambaga binteye kwishingikiriza kuma imana yaje kumwunamura hanyuma nukomeza muri kino gice imana yaramwunamuye imusubiza abana imusubiza ubukungu ariko ahangaye yarabonye iki yarabonye kwera kw'imana abonye ubudahangarwa bwayo abonye gukomera kwayo ngo bimutera kwizinukwa nitureba umukozi w'imana Daniyeli Daniyeli mwibuka ko biriya mwitaga iki umukundwa umukundwa Daniyeli mugabo ukundwa niba hari umugabo unezeza muri biya ni Daniyeli ariko uzi kuba umukiranutsi ugahera mu busoro ukageza mu busaza nta misi yo kugwa nta misi yo kubivanga ukaba umukiranutsi uri umunyagano udafite ijambo ukaba umukiranutsi uri umuyobozi w'igihugu ufite ibihugu 127 intara uwitwara ukaba umukiranutsi ugakomeza kubana n'Imana mu bihe byose ukarinda usaza umugabo Daniyeli aranejeje ari muri bamwe nzagira amatsiko yo kureba nitugera mu bwami bw'Imana ese warose ko mu ijuru tuzamenyana yego tuzamenyana Daniyeli yaravuze mu buhanuzi bwa Daniyeli igice cya 10 umurongo wa 8 kugeza ku murongo wa 12 ngo nuko nsigaraho njyenyine mbona ibyo byerekanwe bikomeye sinasigarana intege kuko ubwiza bwanjye bwampindukiyemo ububore Daniyeli mwiruka ko yari na mwiza mbese no kwisura ariko ubwiza avuga ni ibimugize byose umuntu ntago afite ubwiza bw'inyuma gusa n'ubumenyi n'ubwenge n'ubuhanga n'ihishurirwa yakuye ku mana ibyo byose bigize gloire ye cyangwa se ubwiza bwe ngo kuko ubwiza bwanjye bwampindukiye ububore nuko sigaraho njyenyine mbona ibyo byerekanwe bikomeye arimo aragira amahishurirwa y'igitangaza sinasigarana intege kuko ubwiza bwanjye bwampindukiyemo ububore ndatentebuka ariko numvaga ijwi ry'amagambo ye nyiryumva ngo nubamye ndarabirana nk'usinziriye nuko haza ukuboko kunkoraho kurambyutsa kumfukamisha amavi n'ibiganza arambwira ati yewe Daniyeli mugabo ukundwa cyane umva amagambo ngiye kukubwira haguruka weme kuko uyu munsi ngutumweho amaze kumbwira iryo jambo ndahaguruka mpagarara ntengurwa yahuye n'umwami w'abahami uwera ukiranuka mpagarara ntengurwa ahera ko arambwira ati witinya Daniyeli kuko uhereye ku munsi watangiriyeho gushishikarira gusobanukirwa n'iki cyamuteye gukora amasengesho n'inzara n'inyota byo gukiranuka yari ashakaga iki muri amasengesho yari ashishikariye gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe amagambo yawe yarumviswe kandi niyo anzanye ahera ko arambwira ati witinya Daniyeli kuko uhereye ku munsi watangiriye gushishikarira gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe amagambo yawe yarumviswe kandi niyo anzanye uyu mugabo wagize ishirirwa ritangaje uyu mugabo ijuru ryaho uryasanze uyu mugabo wavuganye n'abamarayika Gabriel akamutumaho ndetse na marayika wundi w'intambara akamutumaho uyu mugabo ijuru ryakinguriye ku rwego uyu mugabo wahawe ubwira ubw'imperuka ariko inzara n'inyota byo gukiranuka biracyamwuzuye ahuye n'uwera yumvise guca bugufi umutima urashaka icyo urashishikaye urashaka kumenya Imana ibi bihe duhagazemo satana azakoresha buri kintu cyose kugira ngo azimye uko gushishikarira gusobanukirwa Imana uko gushishikarira gusa n'Imana uko gushishikarira gutunganira Imana satana azakoresha buri kintu cyose kugira ngo azimye icyo ngicyo nongere nkubwire inshuti y'Imana Bibiliya cyangwa ijambo ry'Imana ribita abahiriwe abantu bose barinze inzara n'inyota byo gukiranuka icyamyo watakaje uyu munsi ikakugarukamo tuyitakazwa n'ibihe bitandukanye hari igihe umuntu agira ubumenyi n'ubuhanga kumva ni igihanganye inzara n'inyota akumva birashize akajya yumva yamenye byose no abantu bose bahuye n'ijuru abantu bose bahuye n'Imana ikintu kibaranga n'inyota n'inzara byo gukiranuka byo gutunganira Imana bigenda byiyongera muri bo Imana yashi tugirire ubuntu turi mu gihe kigoye inshuti z'Imana aho abantu badashaka iby'Imana ishaka bashaka iby'Imana itanga ariko Imana itarimo nicyo gihe duhagazemo uyu munsi barashaka iby'Imana itanga ariko Imana itarimo barashaka ubukristo budafite Kristo butarimo n'umusaraba ntabwo ibyo bintu bishoboka barashaka amahoro Kristo atanga kandi Kristo adahari iyaje azana n'amahoro ye iyagiye ajyana n'amahoro ye ariko duhagaze mu gihe kigoye Imana yashi tugirire ubuntu dushaka umugisha ariko nyiri umugisha asigare ku ruhande nyiri umugisha yaze azana n'umugisha urimo amahoro urimo kugubwa neza niyagiye ajyana n'amahoro yari muri uwo mugisha ibi bitandukanye no kugira amafaranga ibi bitandukanye no kwiga umuntu kaminuza ibi bitandukanye no gushaka neza ibi bitandukanye no kurara mu mazu meza no kugenda mu ndege zihambaye ibyo byose ni byiza pe Imana ni ibiduha ni ibishimirwe ariko nyiri umugisha yabirimo ibi bintu bigira
ubusobanuro butuma inzara n'inyota byo gushaka imana bikomeza kugwira kandi ubuzima bwacu bera ho guhesha imana icyubahiro umunsi ku wundi. Imana yacu itugirire neza. Nagira ngo nkubwire ko imana itarimo kudusaba ibintu bikomeye. Ntabwo urugendo rwa Gikristo imana yarugagaje ngo iruhindure rukomeye rudashoboka. Oya, irimo iradusaba ibintu bitari complique. Yavuze ngo abahiriwe ni bande? Ni abafite inzara n'inyota byo gukiranuka. Si uko bamaze kubishobora, ahubwo se inyota yo kubishobora irahari. Ese barimo barabyifuza? Nongere nkubwire ngo iyo ufite inyota y'icyo kunywa birakubyutsa mu buriri. Iyo ufite inzara, hari umuntu avuga ati uyu munsi ndirirwa nduhutse ndaryama nduhuka umunsi wose, inzara akaba arimuvana mu buriri. Hari umuntu aba ari busy mu kazi, nkuko nigeze kuvuga, inzara akaba arimuhagurutsa aho hantu. Nuvuga ngo inzara n'inyota idutera kugira ikintu dukora. Icy'Imana igusaba rero ntabwo kigoye. Ese ufite inzara n'inyota byo gukiranuka? Ese urabyifuza? Ese urabishaka? Inzara n'inyota byo gukiranuka nibigwirira muri wowe, ibyo nibyo biduterera guhaguruka. Niba ari ugusenga, tugasenga. Niba ari ugusoma ijambo ry'Imana, tukarikora. Niba ari ukwizindura, tukabikora. Niba ari ukwiga ibyanditswe ngira ngo nanjye ngire ubwo bumenyi n'iryo hishurirwa, tukabikora. Inzara n'inyota iyo bigwiriye muri twebwe, bidutera kugira icyo dukora. Imana yacu tugirire neza. Abahiriwe Kristo avuga ni abangaba. Kandi nongere nkubwire ngo ibintu Imana idusaba ntibikomeye. Abahiriwe yavuze ngo nabafite inzara n'inyota byo gukiranuka, bari batarabishobora. Uzi ko cya gisambo tuzagisanga mu ijuru. Wa mugome wo ku musaraba ntigeze amanuka ngo asubize iby'abandi yariye. Niba hari abo yiciye, ntabwo yaje kubasaba imbabazi, ariko yahuye na Kristo ahita atangira kuvuga ururimi rwo kubaha Imana. Habwira mugenzi ngo ariko se no kubaha Imana ntuyuba? Twebwe turazira ibyo twakoze. Ashobora kuba mu rubanza yarakomeje kubihakana kuko yari atarahura na Kristo. Bamucira urubanza yakomeje ati barambeshyera barambeshyera, ariko amaze guhura na Kristo asanga ubuzima yabubaye kure y'Imana. Yumva ashatse ibyo gukiranuka, yumva izara n'inyota biraje, ndetse aramubwira ati nugera mu bwami bwawe njye uzanyibuke. Uko kwizera yaragukwiye hehe? Ko mpamya ko wenda niba yari igisambo cyangwa ari umugome atari yagize umwanya wo kwigira no mu masinagogi, cyangwa se yari yarabyize bica mu gutwi kumwe bisohoka mu kundi, ariko ahuye na Kristo atangira kuvuga ururimi rw'ibyo gukiranuka. Nshuti y'Imana, duhagaze muri iyi si aho igihe kizagera gukiranuka no kuvuga ibyo kubaha Imana bikaba ingume. Umuntu yabivuga agasa n'umuswa, umuntu yavuga ibyo kuzajya kubana n'imwana mu ijuru agasa nk'umuntu utazi n'aho isi iri migana. Niho turimo tugana, kandi n'umwe uyu munsi twamaze kuhagera. Ariko reka nkubwire, rinda icyo ngicyo kurutse ibindi bintu byose. Imana ntigusaba ibyo itaguhaye, Imana ntigusaba ibyo ititeguye kugushoboza. Ese inzara n'inyota byo gukiranuka, inzara n'inyota byo gutunganira Imana biri muri wowe? Bigenda bigwira cyangwa ugenda ubitakaza? Niba hari ibihe byiza wigeze kugira by'inzara n'inyota byo gukiranuka, uyu munsi ukaba utakibifite, nagira ngo uyu buzima bwawe buri mu kaga. Ariko niba ugenda ugwiza inzara n'inyota byo gukiranuka umunsi ku wundi, uri mu rugendo rwiza. Nubwo waba ari bwo ugihura na Kristo nka cya gisambo, nubwo waba ari bwo ukimenyeshwa iby'Imana ugisoma Bibiliya utayumva nka ya nkone twabonye itari izi gutandukanye se ni Kristo se n'umuhanuzi wivugagaho, nubwo byaba biri mu ntangiriro, ariko niba inzara n'inyota byo gukiranuka biri mu mutima wawe, inzara n'inyota byo gutunganira Imana, urimo uratera intambwe nziza. Iyo nyota rero nigutere kugira ibyo ureka, inyota nigutere kwitandukanya n'inshuti mbi, inyota nigutere kugira abantu bamwe umburoka muri telefoni yawe. Ese wari uzi ko gushaka gukiranuka n'inzara n'inyota hari abantu bamwe tuba dusezeyeho tutabanzi, ariko buri munsi ufata icyemezo cyo gukora ibyo gukiranuka akaba ari wumanura. Niba fiance wawe mubana, iyo ikiganiro mugirana kitaguteza inzara n'inyota byo gukiranuka, ahubwo bikumanuramo n'ingamba wari umaze gufata, uwo nguwo uramureka ubusezeyeho gatoya. Ibyo biganiro bivamo inkuru nk'izo ngizo ubuziretseho gatoya, ukabanza ukagwiza imbaraga. Imana yacu itugirire neza. Abahiriwe ni abafite inzara n'inyota byo gukiranuka. Si uko byose bamaze kubishobora, ariko ni rwo rugendo umunsi ku munsi bigira imbere mu kurushaho kugira inyota. Aya niyo magambo Pawulo yavugaga mu Bafilipi ibice bitatu, reka wenda tuhasome kuva ku murongo wa karindwi. Abafilipi ibice bitatu nayavugamo gakeya, ariko sinayavuga nk'uko ari. Abafilipi ibice bitatu kuva ku murongo wa karindwi kugeza hepfo. Wumva amagambo Pawulo yavugaga? Ndibaza ko Pawulo twese tumwemera nk'umukozi w'Imana, ariko aya magambo anyereka inyota y'igitangaza yari iri mu buzima bwa Pawulo. Aravuga ngo nyamara ibyari indamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo. Abonye iki gitumye ibintu byari indamu bihinduka igihombo? Ahuye n'ubumana, ahuye na Kristo, ibyari inyungu bihindutse igihombo kuko hari ikintu yahuye nawe. Icyo iyo twahuye na Kristo ari ibintu byari inyungu, hari ikiganiro cyari kiryoshye, hari ibintu nakuragamo inyungu z'amafaranga, hari ibintu nakurwagamo gukoromera amashyi, hari ibintu byari biryoheye ubuzima bwa
ubwanjye ntangira kubona ari igihombo kubera iki kubera ikindi kintu nabonye arakomeza aravuga ngo ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo kubwo ubutunzi butagira kagero ariko kumenya Kristo Yesu kubwonaho mbye ibyanjye byose ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo kandi mboneke ko ndi muri we ntafite gukiranuka kwanjye kuva mu mategeko ahubwo mfite ukuzanwa no kwizera Kristo ariko gukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera kugira ngo mumenye Pawulo mubona atari yaramumenye yari yaramumenye ariko umvizana n'inyota byo gukiranuka kugira ngo amumenye amenye n'imbaraga zo kuzuka kwe no gufatanya imibabaro ye no kujya ashushanywa no gupfa kwe ngo hari ngere ku muzuko w'abapfuye ntabwo ari hamahagarara mu rugendo ngo avuge ngo nabwirije abantu ibihumbi abantu barakijijwe nabonye Imana Pawulo nakoze ibitangaza ibiganza byanjye byakoze ibitangaza inzoka zananiwe kundya amazi ntiyanshoboye gereza sintiza ntago yarekeye aho arakomeje urugendo ngo hari ngere ku muzuko w'abapfuye suko maze guhabwa cyangwa ngombe maze gutunga wa rwose ahubwo ndakurikira kugira ngo hari mfate icyo Kristo yamfatiye abantu bafite inzara n'inyota byo gukiranuka bahora bakurikira ngo bafate ikindi kintu Kristo yadufatiye najya ngombwire ko Imana yacu ari ngari ubwiru bw'Imana ni bugari ishingwa Kristo atanga ni rigari n'iryari tubabaswa n'igihe twumva ngo byose tumaze kubimenya ikosa rimwe abarokora icyo dukora nuko ibyo wahishuri uhita wumva byose byose ubinze uya wahishuriho gakeya nanyashuri ubumishurirwa kandi nunda hishurirwa hakandi kumenya Imana ntago twayirangiza tukiri muri uyu mubiri umuririmbyi yaravuze ngo Kristo ngo nzakumenya nk'ukunzi nitugera mu ijuru tuzamumenya nk'uko yatumenye shuti z'Imana abafite inzara n'inyota yo gukiranuka bahora bigira imbere kugira ngo suko maze guhabwa cyangwa mimaze gutunga rwose ahubwo ndakurikira kugira ngo hari mfata icyo Kristo yamfatiye bene data sinibwira yuko maze kugifata ariko kimwe cyo nibagirwa ibiri inyuma ngasingira ibirimo ndamaranira mwibuka ko kumarana ni ugusiganwa ni uguhatana ni ukuvana ibintu mu nzira bya gukerereza ndamaranira kugera aho dutanguranwa ngo mpabwe ingororano zo guhamagara kw'Imana muri Kristo Yesu kwavuye mu ijuru nuko rero mwe mwabatunganijwe mwese uko mungana mwe namwe muba ariko muhuza umutima kandi niba hari ukibatekereza ukundi cyose Imana izakibahishurira nacyo ariko rero ukuri dusohoyemo abariko dukurikiza bene data mugere ikirenge mu cyanjye muhuje imitima kandi mwite kubakurikiza ingeso zacu izo mudufite w'icyitegererezo hariho benshi bagenda ukundi abona babwiye kenshi nanone ndababwira ndira yuko ari abanzi b'umusaraba wa Kristo amaherezo yabo ni ukurimbuka Imana yabo ninda biratana ibiteye isoni byabo bahuza umutima ku by'isi bashizwemo n'inyota mu yandi magambo bashizwemo n'inzara n'inyota byo gutunganira Imana duhagaze mu gihe kigoye umutima wawe uri mwiki ibiganiro ugira aho wicara abusura abo mugendana bikongerera inzara n'inyota byo gukiranuka gushize twaravuga ngo twigira kuri inde ni wigishwa nandi ni igiki gihembura ubuzima bwawe ni ibiki utinzemo Isa ntabwo bya birimo bizimya inzara n'inyota byo gukiranuka Imana yashi tugirire ubuntu abanyamahirwe mu bahirwe Kristo yavuze harimo abantu bafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko ari bo bazahazwa iyo dufite inzara n'inyota yo gukiranuka duhazwa iki mbese Kristo agenda nyishurira kandi gapande nkongera nkagira no kukumenya nkagira no kuguhishurirwa ngahabwa n'izi imbaraga zo gukora iby'Imana ishaka nkongera ngahishurirwa ibindi bintu ijuru rifite ibintu bihumbi ryifuza kukwigisha no kukubwira bikureba muri runo rugendo utegereje kuzajya kubana n'Imana mu ijuru rinda inzara n'inyota byawe fata akanya witekerezeho uvuga uti saka kazi nagiyemo inzara n'inyota byo gukiranuka ndabiharindiye iminsi maze muri iki kintu iminsi maze muri iyi fiyansaye uko mbanye na fiyanse wanjye biranyongerera inzara n'inyota byo gukiranuka iki kibazo ntinzemo ese aho nticyajimije yanzara n'inyota byo gukiranuka ahantu nagiye mu gihugu cyo hanze cyakureho nifuzaga kujya ese iminsi mpamaze ntago byajimije inzara n'inyota byo gukiranuka kwanjye umubano mbana n'aba bantu n'iritsinda ry'abantu ntago bizimya inzara n'inyota byo gukiranuka ibiganiro ntinda ahantu nicara iyo maze kureba filime eshatu ntago bizimya inzara n'inyota byo gukiranuka iyo nicaye mu kigare cy'abantu barimo banywa inzoga we nagiye nihanganye nka mufanta ese nsohoka aho hantu meze gute ibiganiro baganira bavuga ibikorwa byabo uko babana n'abahungu n'abakobwa batanashakanye bavuga ko baca inyuma abagore babo cyangwa bavuga babagore mu bana bavuga ko baca inyuma abagabo babo kandi ko bagomba kwihimura bisiga bigwije inzara n'inyota byo gukiranuka bisiga bijimije mwibuka Yesu yaravuze ngo se ningaruka nzasanga kwizera kukiri mwisi ese uko kwizera wagize ngo nukuye n'abantu barinze inzara n'inyota byo gukiranuka ese bazaba bagihari ese bazaba bakomeje urwo rugendo nongere nkubwire ngo kuva umunsi wakijijwe niba waramaze guha Kristo ubuzima bwawe Satani yatangiye urugamba rwo kukunyaga inzara n'inyota byo gukiranuka uzasigara umukristo w'izina
umeze nk'igikatsi. Igikatsi ni ikintu kitakigira uburyohe. Iyo Satani yakumaze iminzira n'inyota byo gukiranuka, icyaha cyinjira buke buke, ukazajya uvuga ngo nibwo bwenge. Niko n'abandi bantu babaho. Kubwira namwe, mujye mugira ubwenge, mujye mureka ubupfapfa, mujye mureka kwishinga biriya. Iyo inzara n'inyota byo gukiranuka byashize, ibyo wagayaga utangira kubikora, ibyo wabuzaga abandi utangira kubikora, ibyo wajyaga wumva bitakwiriye umwana w'Imana utangira kubibamo, wumva nta kibazo, n'umutima ugucira urubanza ukagenda ukazima. Imana yatugirira ubuntu. Ibyahishuwe Indangiza 3:11 ngo ndaza vuba, komeza ibyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe. Kristo arakubwira ngo dore ndaza vuba, komeza ibyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe. Ni iki ukomeza? Urakomeza inzara n'inyota byo gukiranuka. Ntabwo tureshya mu busabane tubanyemo n'Imana. Uwakijijwe uyu munsi ntabwo areshya n'uwabanye n'Imana neza imyaka 20, ariko bombi hari ikintu bagomba guhuriraho: inzara n'inyota byo gukiranuka. Nashaka abamaze imyaka 50 mu gakiza, niba yaratakaje inzara n'inyota byo gukiranuka, ararutwa n'umwana wavutse uyu munsi. Inzara n'inyota byo gutunganira Imana, inzara n'inyota byo gukora ibyo Imana ishaka. Nashaka ufite ubumenyi bw'igitangaza, undi adafite namba, atazi no gusoma no kwandika, niba kurusha inzara n'inyota byo gukiranuka, arakurusha. Ijambo ry'Imana ravuga ngo iyi nzira yo kwera ngo n'abaswa ntibazayiyoba. Ntabwo bazayiyoba, bahuriye ku kintu kimwe, bahora bifuza gutunganira Imana. Ese nuko batatunganijwe n'amaraso ya Kristo, barahuhagiwe, barababariwe. Ariko inyota igenda igwira umunsi ku wundi. Iyo twahuye n'ijuru, iyo twahuye na Kristo, iyo twahuye n'ibintu Imana itanga mu mpano iha abantu mu buryo butandukanye, inzara n'inyota byo gukiranuka biragwira. Kristo arimo aravuga ngo dore ndaza vuba, komeza icyo ufite hatagira ukwambura ikamba ryawe. Mutima wawe uri mwiki? Wigeranyije muri none n'iminsi wakijijwe? Niba iyo minsi wakijijwe waragize amahirwe ukagira inzara n'inyota byo gukiranuka, uyu munsi bihagaze gute? Se byaragabanutse? Se byariyongereye? Uri umunyamahirwe niba bigenda byiyongera. Uri umunyamahirwe niba iyo nzara n'inyota byo gukiranuka biri muri wowe, bigutera gufata ibyemezo bimwe, ukagira abantu ureka n'ibintu ureka. Imana yacu tugirire ubuntu. Reka dufatanye gusenga. Kirinde butaraha Kristo ubuzima bwawe. Arimo aravuga ngo dore araza vuba, hari umunsi azaza. Uyu munsi byaba ari inkuru nkazivuga mu bushobozi mfite bukeya, waba uzumva ahandi, ariko nagira ngo hari umunsi bitazaba inkuru. Hari umunsi impande izavuga, hari umunsi umwana w'Imana azaza gutwara itorero. Ese uzaba uri mu bitunganyije? Ese uzaba uri mu bo yaguze amaraso? Ese waramwemeye? Za mbabazi zabonetse ku gisambo ku musaraba uzi ko zigihari? Uzi ko nta cyaha na kimwe Imana itababarira? Umwanzi yegera umuntu iyo abaye mu byaha no mu buzima bwanduye, akamubwira ati w'Imana imbabazi z'Imana ntabwo zakugeraho. Ukiriho ugihumeka, imbabazi z'Imana zirahari. Nongere nkubwire ngo iyo wamaze gupfa tuguherekeje biba byarangiye, cyangwa mumperekeje ibyo ntihanye nyine sinabyihanye biba byarangiye. Imana ikwambika imbaraga umunsi ku wundi, niwicara ahantu, nuba mu kintu, nuganira n'abantu, niba muri gahunda runaka, uzajya uvuga ati si gahunda irimo iranzamuramo izana n'inyota byo gukiranuka, cyangwa irimo irabizimya. Umenye icyo ukwiriye gukora. Reka dusengane. Data, mu izina rya Yesu, turagushimira urukundo rwawe rwinshi, turagushimira imbabazi zawe zitarondoreka, turagushimira kutagitureka. Ubana natwe mu by'uru rugendo, ndetse waravuze ngo ntuzigere udusiga twenyine, ngo uzaduha umufasha, azatwigisha, azadusobanurira byose utubwiye. Mwuka wera, nshuti nziza, ndasenze kugira ngo uteze inzara n'inyota mu mitima y'abahungu bawe n'abakobwa bawe. Indi nyota hejuru iyo yari afite, indi nzara hejuru iyo yari afite, uwabitakaje wongere ubimuremere. Yabitakaje kubera ibihe by'amaganya y'isi yaciyemo, kubera imibabaro itandukanye. Yabitakaje kubera kudakingira ubugingo bwe no kutabera maso umutima we, bituma yinjirirwa yakira ibyo yakiriye byose. Ndasenze ngo umugaruremo inzara n'inyota byo gukiranuka, kandi Mwami bimuha imbaraga zo kugira ibyo ahindura mu buzima bwe. Mwuka wera dushoboze, wowe uzabana natwe kugera ku mpera y'isi dushoboze, wowe uzabana natwe kugeza igihe itorero rizazamurirwa dushoboze.
hagurutse abahungu n'abakobwa bafite inzara n'inyota byo gukiranuka, babikomeje barimo bashaka amafaranga, babikomeje barimo biga, babikomeje bari kure y'imiryango yabo, babikomeje bari mu bihugu bya kure nk'uko Daniyeli yabikomeje, babikomeje barimo bashaka abafiyanse n'abafiyanse kazi, babikomeje Uwiteka Mana Nyiringabo bari mu mago yabo, hagurutse abagore bakomeje iyi nzara n'inyota byo gukiranuka bari mu mago bahiriwe cyangwa badahiriwe, hagurutse abagabo Uwiteka Mana Nyiringabo bakomeje inzara n'inyota byo gukiranuka, bashaka ubuzima, bashaka imibereho, ibibarushya bizenguruka impande n'impande, ariko urinde uyu mutima nyaguhora ku ngoma, hagurutse ishyanga muri iki gihe kimeze gutya rifite inzara n'inyota byo gukiranuka, kugira ngo ukomeze ubite abanyamahirwe, ubanezererwe wicaye ku ntebe yawe, baguhindukira ibyirato abo watuma, abo wahagarika ku musozi hejuru, kugira ngo bamurike muri iyi si icuza umwijima. Uko umwijima urushaho kuba mwinshi, bari kuhagurutsa abahungu n'abakobwa bari burushaho kumurika no kugaragaza ibyo ukunda n'ibyo ushaka, no kubaho ubuzima bwakwigisha abandi, no kubaho ubuzima bukunejeje. Urakoze papa, ndagushimira kutajya dusaba ibinaniranye, ndagushimira ko uru rugendo utarudusizemo twenyine, waduhaye umwuka wera kugira ngo adushoboze. Icyubahiro cyose nikikugarukire bana n'abahungu bawe n'abakobwa bawe barimo baca mu bihe bigoye by'ubuzima bwabo. Wibutse kuri Imana yabo, wibutse ko bakunda, reka bumve urukundo rwawe no gushyigikirwa nawe mu mitima yabo. Urakoze, icyubahiro cyose nikikugarukire, ni mu izina rya Yesu dusenze, amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza, murakoze.